kwa sangabo. Ako nago twaba ngabo. Kuko bo ni vestira na dorukasi nawe twebwe ndi Benita na manyifiki. Yego. Ni byiza byose ureba birashakwa gutera imbere ureba kuraharanirwa na uguruka dafita amababa arashakwa. Ni byiza byose ureba birashakwa gutera imbere ureba kuraharanirwa. Je t'aime, umbabarire, nanjye sinjye wabikoze mukundwa, umbabarire, rega mukunzi, nanjye sinjye, kuri uwo munsi nabibonye gutyo, ngiye kubona mbona aje ansanga namubajije ikimugenza ambwira yuko agenzwa n'urukundo ibase. Ni 10 to 10 TV Arnabi ndizera ko mumeze neza kandi ko muri namahoro mbahaye ikaze mwaba muri mu Rwanda cyangwa muri hanze yarwo ariko mwumva ururimi rw'ikinyarwanda Imana ibaduhera umugisha kandi Imana ikomeze kubarinda abatumirwa bacu haleluya amen Yesu ashimwe ahimbazwe mumeze neza cyane n'abana bato turi kumwe uyu munsi murabona ko bafite morale na kanyamuneza tubahaye ikaze kuri 10 to 10 TV reka duhere ko ufite mikrofone atwibwire amazina ye n'imyaka afite ubundi tubone gutangira ikiganiro cyacu nitwa Cyizere rasubiza Stella Benita yego mfite imyaka 16 y'amavuko naturutse mu karere ka Gakenye mu ntara y'Amajyaruguru yego murenge ni Mataba kagari ka Nyundo umudugudu wa Kagando yego nkaba niga mu wa gatatu secondaire yego mugenzi wawe Nanje nitwa Shimirwa Hosanna Marie Magnifique naturutse mu ntara y'Amajyaruguru akarere ka Gakenye umurenge wa Mataba akagari ka Nyundo umudugudu wa Kagando. Okay. Mwese ko muturutse mu Gakenye muravukana? Yego. Okay. Tubahaye ikaze rero mwiyumve mu kahangaha ari mu rugo. Aba bana murumva ko bakoze urugendo rurerure baje kutureba kugira ngo tugezeho ubutumwa bwabo ugenewe mwebwe natwe. Tubahaye ikaze rero kuki mwakoze urugendo rwo kuva mu Gakenye mu kazi Kigali kuki mutagiye Musanze kariho hafi twari twaje kubareba ngo mudufashe ubutumwa bwacu hamwe n'Imana twiyumvamo ziba bwabasha kugera ku bantu bose bitagoranye mudufashije yego murakoze cyane Benita Imana uyumvamo ni iyi Niyumvamo Imana yo kuririmba Yego no kuvuga imivugo Yego n'amateatre Okay naho magnifique Nanjye niyumvamo Imana yo kuririmba no gukina teatre Yego Imivugo nago uyivuga wowe se Naga ari neza ariko Haburi iki Naga inabimetriza neza Nyine haburi iki Ni inganzo yabuze cyangwa inganzo ndayifite ariko yuko mba ndi mu gihe cyo kwiga bijyanye n'amasomo cyane nagabari numva atari byiza kuri njyewe cyane yego okay tubahaye ikaze oh wenda mbere ko tutangira kuganira ndabanza se ngo babaza utubazo tumwe na tumwe reka mere kuri Benita niwe mukuru muri iyi minsi turi kubona abagabo bakuru bakuze ashuka abana bato b'abakobwa tukabona abana bangana nk'amwe mwatwise igihe kitaragera biriya bintu mubyakira gute mubivuga hiki nizihe nama muha abana b'abakobwa bagenzi banyu bishobora mu gisozo z'ubusambanyi ndetse n'abagabo bazibashoramo babashuka nkanjye umwana w'umukobwa inama uyu munsi namugira yego nka Nyaminga agomba kuba umwana w'umutima kubona umugabo aje akamushuka birambabaza cyane kubona nkaswa ukubyaye araje aragushitse ngo yaguteye nda icyo gihe niyo ugeze mu mategeko ni ibintu biba biteye isoni cyane yego
Ngurero inama nabagira. Akenshi ibibazo bikunze kugaragara. Nk'abo bana batwaye inda usanga bamwe na bamwe ari ubuzererezi, abandi bituruka ku babyeyi. Abantu ugasanga barashaka amafaranga. Mbese kandi ugasanga niho umutima uri ntibamenye ingaruka zivamo. Yego. Ariko ikintu nababwira nibashyira ubwenge ku gihe. Bamenye ko ari bo banyaminga ba mutima w'urugo, u Rwanda rw'ejo. Ko ejo ari ejo bundi bazakenera kubaka urugo kandi niba baratwaye inda z'imvura gihe nta muntu uzaza kubirebera. Kandi niba baratwaye inda z'imvura gihe bazatakaza amashuri usange imbere hawe heza hose haragucitse usigaye uri kurira. None se ubu umuntu aguhaye amafaranga wayanga koko? Nahise namubaza impamvu yamaye. Ubu umuntu ngaya nka papa waguhaye amafaranga akubwira ati rwose nakwikundiye akira amafaranga wayanga? Nahise namubaza impamvu ayampaye kambwira ngo yankunze. Yankunzemo iki se ko ntari umugore we? Uko nari iki cye ubwo abashingiye kuki? Magnifique, wowe ubyumva ute? Nje mbona umwana w'umukobwa yagakwiye kwirinda cyane. Ego. Kuko yatirinze cyane agatwara inda y'indaro. Kuko hari abagabo benshi babashukanye bimuviramo gucikiza ishuri na cyizere yigirira mbese. Ubuzima yumva ko burangiye. Kandi abari nabibi cyane. Yego. Ubwo rero byo bikatubabaza cyane. Inama twamugira niyo kwirinda. Yego. Kwirinda izo nsoresore abagabo. Abagabo buriya barashukana cyane. Nge nabagira inama yo kwirinda. Bakirinda mbese ku buryo badahubuka ngo bafate icyo babonye cyose. Yego. Wanye mu gakenye ibibazo nk'ibyo bijya biboneka? Biraboneka. Iyo mubibonye bo mwe mutekereza iki? Wenda nk'umwana mwiganye yatwaye inda. Icyo dutekereza biratubabaza cyane. Ari nishoboka hari ubwo tujya tumugira inama tukamubwira ati humura isi ntabwo yakurangiriyeho. Tukanamwigisha uburyo yakirinda kugira ngo ibyamubayeho. Hari abatwara inda bwa mbere agatwara n'indi ya kabiri. Kandi bikunze kubaho kenshi. Yego. Ubwo rero tumugira inama tukamuhumuriza tukigisha na bagenzi be ati tukamutangiraho urugero. Yego. So mwatubwiye ko mufite impano zitandukanye harimo uburirimbyi ubwo muri rusange n'ubuhanzi. Mwamwe abahanzi wenda mbere yuko impano zanyu muzitwereka cyangwa muzitugaragariza abahanzi mukunda muri iyi minsi cyangwa mubona ukavuga buteba abahanzi bazi ibyo barimo ni bande? Duhere kuri Benita. Ni Vestina na Dorukasi. Magnifique, wowe? Nanjye ndiyumvamo ko ari Vestina na Dorukasi. Kubera iki Vestina na Dorukasi? Kubera iki atari Israyeli Mbonyi cyangwa Theo bose babireba cyangwa undi wundi? Impamvu ni uko ari abo mu majyaruguru namwe mukaba muri abo mu majyaruguru. Yaba ari ikimenyane ahubwo imyitwarire yabo n'indirimbo zabo ubutumwa twe tuba twumva batanga turabukunda cyane. Yego. Bagatuma dukunda n'indirimbo zabo. Wari uvuze imyitwarire yabo. Ni iki ukundira bariya abana b'abakobwa ubashima mbega? Ikintu nabashimira ni uko bagaragaza ubucuti. Kandi niyo bakora ni intambwe nubwo bagaragara nka babiri ariko iyo bakora uba ubona ari umuntu umwe mbese uri gukora kuko bakora ibintu bimwe kandi ari babiri hagati yabo hagaragaramo ubumwe. Yego. Kuri Magnifique we icyo abakundira ni ikihe? Nge mbakundira ko baririmba indirimbo zirimo ubutumwa bukagera ku bantu nyine ku buryo ziba zifite n'icyo zabigisha. Icyo nkakibakundira cyane. Nakibashima se kindi? Ndabashimira ko nyine bunze ubumwe bafite ubumwe na ku buryo icyo bakoze cyose ubona ari kimwe nta kibazo ibintu byose ari kimwe. Namwe mwifuza kuzaba nkabo ko muvukana cyangwa ngo mushaka kuzaba abandi bandi? No twasa nkabo.
ariko nago twaba ngabo kuko bo ni vestira na Dorcas nawe twebwe ni Benita na Magnifique yego ubwo uyu munsi turi kumwe na Benita na Magnifique reka duhere ku ndirimbo tuyimbe akaririmbo nka kamwe abantu baraza kubaha amanota muri comment hano hasi muzimana muzacu cyangwa muzabo bahanze iyo mushaka ije hafi ije hafi muri babiri mikrofone musenga bishyira gato kugira ngo tubumve neza muri rimba ni byiza byose ureba birashakwa gutera imbere ureba kuraharanirwa na uguruka dafite amababa arashakwa ni byiza byose ureba birashakwa gutera imbere ureba kuraharanirwa na uguruka dafite amababa arashakwa agaciro utihaye na uzakaguhana amahoro utihaye na uzayaguha nawe arashakwa karashakwa arashakwa karashakwa ndirimbo ni iyanyu se ubwo ikoze muri iyi njyana ni hip hop biravanze bivanze gute dukomeje yego byajya gusa nkabyo ngo mwongere kandi karirimbo kamwe akandi yego Rwanda nziza ngo byiduhetse nzakuratira batakuzi nambwe idasobanya wateye n'imahanguri ku isonga nyarukira no muri pariku rahasanga icyizere sanisanganira bayisanza madoviza gatahi Rwanda nyarukira no muri pariku rasanga icyizere sanisanganira bayisanza madoviza gatahi Rwanda ye Rwanda nziza Rwanda nziza ngo byiduhete nzakuratira batakuzi nambwe idasobanya wateye n'imahanguri ku isonga ushaka kumenya amateka y'u Rwanda nyarukira ahi Nyanzu rahasanga inzu ndangamurage y'amateka y'u Rwagasabo ushaka kumenya amateka y'u Rwanda nyarukira ahi Nyanzu rahasanga inzu ndangamurage y'amateka y'u Rwagasabo ye Rwanda nziza Rwanda nziza ngo byiduhetse nzakuratira batakuzi nambwe idasobanya wateye n'imahanguri ku isonga tuba turashyira aho ngaho twahereye kuri arashaka kubarya imwe ya hip hop ibyiza byose tureba dusoreje kuri ya ndirimbo mwahise ngo iki Rwanda nziza niwe mwayandikiye kuki mwayise Rwanda nziza kandi n'indirimbo yubahiriza igihugu nayo yitwa Rwanda nziza impamvu twayise Rwanda nziza uyu munsi wa none amateka arimo yego aragaragaza u Rwanda amateka twabayemo mbere n'uyu munsi wa none umuntu uruzi mu myaka yashize uyu munsi wa none rwabaye paradiso uko tudakomeje niyo mpamvu uyu munsi ni Rwanda nziza nawe ngo uyu urebe ku Rwanda nziza tukubwira ariyo koko reka noneho buri umwe kadeye kuri Magnifique turirimbire karirimbo kamwe ashaka sano tubone gukomeza ubwo kandi abadukurikiye ari nako baduha ibitekerezo banabaha amanota ku mpano zanyu zitandukanye twagiye kambanze maririmbire Akadorcas na Vestine yego ngigihe igihe nansinzi nabonaga imbere yanjye rubasha yarapfoye alamaza ahamya mu cyico utarangwa yanyujuje imamfunye
nyishiza guhimbaza kuko witeka wanje afashe igitinyiro cye gitegegesha itangiriro nari mfite mu maso y'abantu nuko mbonagaruye ubuyanca ibuye ryo kwizera yamaye niryo rigusha Goriyati nibyo shobokaga ko nangara kandidata ari umwami ibuye ryo kwizera yamaye niryo rigusha Goriyati nibyo shobokaga ko nangara kandidata ari umwami. Ako karangiye ndabona abajya ushaka kuririmba uracyabishaka ngo turirimbira kandi nta kibazo mbaririmbira ka King James turirimbira akawe cyangwa akanje yego kambaririmbire akirwa je t'aime. Ok, twagiye rwose. Je t'aime, umbabarire. Nanjye sinjye wabikoze mukundwa. Umbabarire. Je t'aime, umbabarire. Nanjye sinjye wabikoze mukundwa. Umbabarire. Umbabarire erega mukunzi nanjye sinjye kuri uwo munsi nabibonye gutyo ngiye kubona mbona ashansanga namubashishe ikimugenza ambwira yuko agenzwa n'urukundo ibaze ari wowe ibase je t'aime umbabarire nanjye sinjye wabikoze mukundwa umbabarire je t'aime umbabarire nanjye sinjye wabikoze mukundwa umbabarire nakoze cyane ako karimbo kandikiye sheri akandikiye umukunzi cyangwa nawe uhari okay Benita ni wowe utahiwe yewe ingerageza akaje hafi nta kibazo akaje hafi kanjye cyangwa akabo ako ushaka ako nshaka ngaho mugenzi shika hamwe nkupfundurire impamba nkupfundurire funari funitse hatutazahura nimfundika ho kuyipfundurika gupfundika njye nari umusezo singasigira abasanza saba buri wese gusigasira ikimurangaje imbere gusa nyemerera dusindagizanye njye nari umusezo singasigira abasanza saba buri wese gusigasira ikimurangaje imbere ese ko mufite ubwoba oya ntabwo niko ko mufite ubwoba nuko musanzwe muririmba cyangwa nuko mwageze i Kigali bwa mbere mukaba mwatinye oya ntabwo twatinye muhumeke nyine tubone impano zanyu kugira ngo wenda n'aba bari bubakunde nabo baze kumenya icyo babakundira wenda dusubiye inyuma gatoya hari amarushanwa mwari mwitabira yaba arimo ubuhanzi gukina ikinamico cyangwa kuvuga imivugo twarayitabiriye yari ayahe mu wuhe mwaka byagenze gute
muri uyu mwaka wa 2021 yego ahagana mu kwezi kwa gatandatu nayo twitabiriye amarushyanwa yo ku rwego rw'umurenge yego yarayiki yarayo kurwanya malaria yego byagenze gute nyine habayeho kurushyanwa mu mpano zitandukanye harimo gushushanya kuvuga imivugo ndetse no kuririmba n'amakinamico ubwo twarayitabiriye ndetse turanatsinda wowe wabaye wa kangahe yo ku giti cyawe njye nabaye wa mbere mu irushanwa ry'imivugo mba n'uwa mbere mu ndirimbo yego naho magnifique nanjye nagi nakinye ikina imivugo ariko inakinye mu ikinamico ikinamico inakinyemo twaje gutsinda no mu ndirimbo inahimbye nge na mugenzi wanjye twaje gutsinda twegukana ibihembo yego so mwifuza kuzaririmba nk'itsinda cyangwa mwasubiye ko mukunda Lucas na Vestina cyangwa mushaka nyine ko buri wese azarema ku giti cye akaba yatera imbere ku giti cye mugenzi w'agasigara bimeze bite oya twifuza kuzaririmba turi kumwe turi babiri ku buryo n'indirimbo yasohoka ati ni Estrella na Magnifique cya Benita na Magnifique ku buryo tuzaba tudasiganwa mbese yego noneho muturirimba indirimbo muri babiri muri kumwe twumve ko rwose nk'itsinda tuzaba kuri nuko twakunze Dorcas na Vestina wenda mugatekerezeho mukabwirane kwa kundi njya mbona muri kwari mu bigenza noneho mubone kuririmba Je t'aime, je t'aime, umbabarire, nanjye sinjye wabikoze mukundwa, umbabarire, umbabarire, rega mukunzi, nanjye sinjye, kuri uwo munsi nabibonye gutyo, ngiye kubona mbona aje ansanga namubajije ikimugenza ambwira yuko agenzwa n'urukundo ibase ibase ari wowe ibase je t'aime je t'aime umbabarire nanjye sinjye wabikoze mukundwa umbabarire umbabarire t'aime je t'aime umbabarire nanjye sinjye wabikoze mukundwa umbabarire umbabarire Abizi mukunzi ndagukunda nibyanjye byose nibyo byawe na unduteze kugusimbura mbabarira mbabarira na undi nyeneye mu buzima je t'aime je t'aime umbabarire nanjye sinjye wabikoze mukundwa umbabarire umbabarire kandi kandi akandi rwose akimana twumve ko birimo pe akandi akandi yego ineza wangiriye nzayivuga hose hose n'abatakuzi bazakumenya kuri umwami ubwo abantu bashiragi herezo ku buzima bwacu ubwo byari birangiye vuga rimwe gusa turatabarwa ubwo abantu bashiragi herezo ku buzima bwacu ubwo byari birangiye vuga rimwe gusa turatabarwa mwemuretse sangushya mikrofone hagati na hagati cyangwa musenga afatana ku rutugu simbizi mwegerane kugira ngo tubashe kubumva neza noneho muturirimbire nk'itsinda Benita na Magnifique turebe impano zanyu nyuma yaho batubwira no ku mivugo gatoya
ubundi dusoze ku butumwa mwaha abantu batandukanye ndetse n'urubyiruko muri rusange. Dukomeze? Ego nta kibazo. Inasa wangiriye nzayivuga hose hose n'abatakuzi bazakumenya kuri umwami utabara utabaye useruka nk'intwari ubwo urugamba rwari rukomeye vuga rimwe gusa turatabarwa utabara utabaye useruka nk'intwari ubwo urugamba rwari rukomeye vuga rimwe gusa turatabarwa. Kandi dukomeze kandi mwambwiye ko mukuri Dorcas na Vestina ngaho aho mwitsinda Benita na Magnifique tuhimbire ko gateka karirimbo kabo noneho mwaturirimba indirimbo yanyu mwambwiye mwahanze yo guhimbaza Imana noneho dusoreze ku cyiciro cy'imivugo n'ubutumwa muri rusange. Turirimbe ya Dorcas nk'igihe gihe nasinzi imbere yanjye rubasha yaramfoye aramaza ahamya mu cyico utarangwa yanyushushe impamvu nyinshi zo guhimbaza kuko Uwiteka wanjye yamfashe igikuriro cye agitegekesha itangiriro nari mfite mu maso y'abantu nuko mbona ngaruye umuyanja ibuye ryo kwizera yampaye niryo riguhusha Goriyati nibyo shobokaga ko nangara kandi data ari umwami ibuye ryo kwizera yampaye niryo riguhusha Goriyati nibyo shobokaga ko nangara kandi data ari umwami. Yaravuze inzira anje deshene mu nzira sigoye iherezo ryanje kubisi arigira itangiriro kuri we sinyigazwa ukundi kandi cagawe n'igitinyiro cye dore umwe nzabuze uruvugiro abamari be bakwiye imishwaro intare ya yudirane sheshe dore umwe nzabuze uruvugiro abamari be bakwiye imishwaro intare ya yudirane sheshe kuko kuko Uwiteka wanjye yamfashe igikundiro cye agitegekesha itangiriro nari mfite mu maso y'abantu nuko mbona ngaruye ubuyanja ibuye ryo kwizera yampaye niryo riguhusha Goriyati nibyo shobokaga ko nangara kandi data ari umwami. Kamwe kanyu kamwe ariko muhumeke ndabona kamwe kanyu kimana kimana ni twaririmbye bwa mbere. Okay kandi kanyu kamwe kimana dusanzwe turirimba mu makorari. Oh yeah okay nta kibazo mu makorari. Yakobo nshuti natoranije uri nkora mutima yanjye Yakobo nshuti natoranije uri nkora mutima yanjye n'ukuri nzajya ngutabara kuko nduwi teka imana yawe n'ukuri nzajya ngutabara kuko nduwi teka imana yawe nuca mu mana
zindi kumwe nawe nuca mu murira naguzasha niyo ha zibiteye ubwoba nacyuza ba Yakobo we kuko wakunze gukiranuka nicyo na ngenza gukirira